Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana abane namwe, Data wo mu ijuru abahe umugisha. Imana iri kumwe natwe, reka nkubwire nongeye ndabikubwiye, Imana iri kumwe natwe, Imana iri kumwe nawe, mu kibazo urimo Imana iri kumwe nawe, mu ntambara urimo Imana iri kumwe nawe, mu makuba n'ibyago Imana iri kumwe nawe, ntabwo yigeze iguta, ntabwo yakuretse. Haleluya! Umunsi umwe Abisiraheli bari mu bibazo, bari bazi ko birangiye, bari bazi ko nta ruvugiro, ariko ngo barataka, bahamagara Imana, ngo Imana yumva kuniha kwabo, Imana yumva ibyo bayibwira, ngo imanurwa no kubakiza Abanyegiputa, imanurwa no kubakiza kugira ngo ibakure mu buretwa. Reka nkubwire, uburetwa bwose waba urimo, Imana ije kubugukuramo, ibibazo byose waba urimo, Imana ije kubigukuramo, nta kintu na kimwe Imana idashoboye. Imana ishimwe, haleluya. Hari ijambo ry'Imana dusanga muri Nahumu ibice ni 2, umurongo wa mbere, avuga ngo: "Dore mu mpinga z'imisozi amaguru yuzanye inkuru nziza, akamamaza iby'amahoro. Yuda we, komeza ibirori byawe byera, higura imihigo yawe, kuko umunyabibi atazongera kunyura iwawe atsembweho pe." Haleluya, haleluya. Ijambo ry'Imana rivuga ngo: "Dore mu mpinga z'imisozi amaguru yuzanye inkuru nziza." Oh, Imana ishimwe. Hari inkuru nziza ugiye kumva ku buzima bwawe, hari inkuru nziza ije mu kazi kawe, hari inkuru nziza ije mu bana bawe, hari inkuru nziza. Haleluya. Ngo: "Dore mu mpinga z'imisozi amaguru yuzanye inkuru nziza." Oh, uzi umuntu uzanye inkuru nziza ku buzima bwawe, nta kibi cyongerwaho. No Kristo aje ku buzima bwawe, Kristo aje mu rugo rwawe, Imana ije mu kazi kawe. Ngo: "Dore mu mpinga z'imisozi amaguru yuzanye inkuru nziza, akamamaza iby'amahoro." Abantu bavuga ibindi, ariko turashimira Kristo ko yamamaza iby'amahoro. Abantu bakubwira ibindi, ariko turashimira Imana ko Imana yamamaza, oh haleluya, yamamaza iby'amahoro. Imana ishimwe. Ngo: "Dore mu mpinga z'imisozi amaguru yuzanye inkuru nziza, akamamaza iby'amahoro. Yuda we, oh reka nkubwire, komeza ibirori byawe, komeza ibirori byawe, tegura iby'Imana yaguhaye, tegura iby'Imana." Imana ishimwe. Imana hari ibyo yaguhaye, bikore neza. Imana hari ibyo yaguhaye, bitunganye neza, iguhe n'ibindi. Oh haleluya. Ngo: "Komeza ibirori byawe byera, higura imihigo." Umwaka ugitangira hari ibintu byinshi wahize, hari ibyo wavuze, uravuga ngo nzakora ibi, uravuga ngo nzagera kuri ibi. Imana ishimwe. Reka nkubwire, bikore, bihigure, vuga ngo: "Mana, ibi n'ibi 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 warabikoze, ndagushimiye." Vuga ngo: "Mana, hari ibyo wankoreye mu buzima bwawe." Ushima Imana kuko Imana ije ku buzima bwawe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngo: "Higura imihigo yawe, kuko umunyabibi," mva mva, umunyabibi, umunyabibi yageze mu byawe arabisiribanga, umunyabibi yageze mu kazi kawe aragasiribanga, umunyabibi yageze mu bana bawe arabasiribanga. Umunyabibi, umunyabibi, umunyabibi ngo ntabwo azongera kunyura iwawe ukundi. Umunyabibi ntazongera kunyura iwawe ngo atsembweho pe. Umunyabibi, umurozi ni umunyabibi, umunyamagambo ni umunyabibi, ukwicira akazi kawe ni umunyabibi. Ariko Imana ivuganye nawe ngo atsembweho pe, ntazongera kunyura iwawe, ntazongera kuza mu kazi kawe, ntazongera kuza mu bana bawe, ntazongera kuza mu byo ukora. Kuko umunyabibi, yewe umunyabibi yarakuzengereje, yewe umunyabibi yageze mu byawe arabisiribanga, ariko Imana ivuganye nawe ngo umunyabibi ntazongera kunyura iwawe ngo ukundi ngo atsembweho. Reka nkubwire, umunyabibi akuweho, umunyabibi akuweho mu kazi kawe. Haleluya! Ugiye kubona Imana, ugiye kubona Imana bundi bushya, ugiye kubona ibintu bihinduka, kuko uyu munyabibi Imana imukuyeho, umunyabibi Imana imukuyeho, uyu murozi ni umunyabibi Imana imukuyeho. Haleluya! Ukugambanira mu kazi ni umunyabibi, Imana imukuyeho. Urwanya ibyawe ukora ni umunyabibi, Imana imukuyeho. Imana igiye kongera kubana nawe, ugiye kongera gushima Imana, ugiye kongera guhigura imihigo yawe. Uyu munyabibi Imana imukuyeho, ngo higura umuhigo wawe, ngo dore mu mpinga z'imisozi amaguru yuzanye inkuru nziza akamamaza iby'amahoro. Haleluya! Ugiye kongera ugira amahoro, ugiye kongera ushima Imana, ugiye kongera uvuga ineza y'Imana, kuko uyu munyabibi akuweho, umunyabibi avanweho mu buzima bwawe, umunyabibi ni ukuri avanyweho. Ugiye gushima Imana, reka ni ukuri ushima Imana, kuko uyu munyabibi ntazongera kunyura iwawe. Uyu munyabibi yanyuraga iwawe agakora ibintu byinshi, ariko atsembweho, Imana imukuyeho, avanyweho mu buzima bwawe. Reka dushime Imana ko uyu munyabibi akuwe, ko uyu munyabibi avanwe, ko uyu munyabibi atazongera kunyura iwawe. Tujye gushima Imana. Mana, mu izina rya Yesu, ndagushimiye ko utubwiye ngo uyu munyabibi akuweho, uyu munyabibi atsembweho, ntazongera kunyura iwawe, kunyura iwacu, mu izina rya Yesu, amen.